Ryiza, atare ryiza, atare ryiza, atare ryiza. Gira umunsi mwiza, mwiza, uyu munsi mwiza, isabukuru nziza. Umwaka mushya. Umwaka mushya. Hamwe. Rero Kirisita, twakire mu kadiyo gato, ubundi tugasabira. Mufashe ko mufashe mu gate, mufashe no ku cyuma, mufashe. Uncle Paul afashije Kirisita. Two, okay, three. Gabanya neza rwose. Itonde. Kubaho amashyi rwose, babikoze neza. Mutangire musavinge Kirisita, mutangire musavinga. Rero kuri muzehe hanze, nako hambere, mureke yifatira hanze hambere. Mukomeze hirya kwa Peter, mukomeze kwa grand frère witwa Kristo. Ariko mutibagirwa Paul nawe mu mwanya. Twamanze abana bamanze. Okay, ashyira abana mufate, akabashyire na mama wiwe hariya, nawe nawe nawe. Niza umusigisha nawe ufate aho wabaziye, hereza mushiki wawe nawe ufate, nawe ufate. Tora nawe yawe very good. Hanyuma turenze agafanta. Nawe ese agafanta niba biryoha? Nako mwishime, muzamure hejuru, muserebure celebration. Kristo. Yego. Isabukuru nziza y'amavuko. Ubu rero turakwakiriye, wujuje mbese ubundi imyaka ingahe? 7. Imyaka 7. Ngaho ugira icyo dutangariza rero nk'abantu twifatanyije mu isabukuru yawe. Murakoze cyane, nabashimiye n'ukuntu mwanakuriye, n'abana nabashimiye twazanye, kandi namwe nabashimiye nka Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Amen. Uravuga iki kuri ino sabukuru ya Kristo? Kuri uyu munsi ndi kubona ibyishimo byandenze. Nk'uko yabivugaga, twari ko ari imikino, ari kuganira, ariko none ikintu cyashimishije ni uko icyo umugabo yavuze agishyize mu bikorwa, tukaba dutangiye kurya Noheli, kandi n'ubundi twanayiriye, turi kunywa no kurya twanariye. Uyu munsi tukaba twishimana n'abana, abana be yaje kutwereka kugira ngo bishimire isabukuru nziza n'umwaka mushya, twese hamwe, Noheli nziza. Yego. None mu magambo make, ni iki wabwira Kristo? Krista. Krista. Icyo namubwira, bifuje kugira ngo yajya ngo tubona ku mateleviziyo cyangwa no ku mashusho n'ahandi, abwira ababyeyi ati: "Nshaka kureba bariya bantu ku maso ku maso." Ndakwishimiye, uzahora ugira urukundo, uzagure n'abandi bana bagenzi bawe. Ati twabonye ku munsi mukuru ya. Tuguhaye ikaze mama Christa. Murakoze cyane. Ndishimye cyane kuri uyu munsi. Umunsi mukuru w'umuntu. Ngira ko na Kirisita yujuje imyaka 7. Imana ikomeze kumuha umugisha kandi akora ijuru. Nongeye kwishima cyane ngeze muri uyu muryango w'abavandimwe. Twanezerewe cyane, twasangiye, twanyweye, twariye. Imana ikomeze kubaha umugisha kandi turabakunda. Andre, Tubwire tubwire uyu munsi. Uyu munsi byagenze biti? Yagiye neza. Ese uyu munsi wadutangariza iki, wawubonye ute? Mumaze kutureba. Yego. Twese hamwe, cyo mashimiya mashinzwe mumaze kutureba mwese, mwazanye inkoko kamwe karayibaze, kamwe kayifata, kayifata amaguru n'amababa ayifata, none ndabishimiye nanjye. Yego. None uyu mwana wagize isabukuru? Ndawishimiye mbese, bose ndabishimiye, bose ndabishimiye. Yego. Ubu nujuje. Wujuje. None se reka turaguruka twereke uburyo wujuje. Mpaguruke. Twiyereke. Ubona se? Bumeze neza, kora ku Yabaye agasozi ndatwa kaje rwose. Gasozi ndatwa. Agasozi ndatwa kaje. Ndakugirire. Agapira. Ngaho ugira icyo dutangariza. Ndabatangariza, tumaze kurya turahaze, ubundi asigaye kuganira twinegura. Ngaho nawe ugira ikintu dutangariza kuri uyu munsi. Kuri uyu munsi tunejwe ko dusangiye umuco wa kera uko wahoze. None rero ikintu ushimiye Kirisita ni uko agize umunsi mukuru yo mu mwaka yujuje, akaba bazanye gato barayikata, none nawe ndamushimiye. Kristo, ngaho uyu munsi w'isabukuru ya murumuna wawe, gira icyo wadutangariza. Ndashimira Kirisita wagize isabukuru y'amavuko, kandi ndamushimira kugira ngo akore agejuru. Yego. Uyu munsi ni umunsi mwiza kubera ko waduhuje tugasangira tukishima cyane. Basuhuje. Turakwikirije kandi murakoze. Yego. Nanjye nejejwe nuko mwaje kwizihiza isabukuru ya mwana, mukakwizihiza hamwe natwe kugira ngo dufatanye. Yego. Mbega twishimye ni ukuri, mbega akarenge mwakwiriye muzana aha ngaha, Imana ikabongeramo imigisha. None rero twariye turanezerwa, turasangiye, ibiryo bisangiwe biraryoha. Uko umuco wa kera wari umeze wa kinyarwanda, kera twaricaraga tugaterana tugasangira ibiryo bikaryoha. None n'ubu ngubu twongeye twibutse umuco wa kinyarwanda. Ibyo rero ndabishimiye aho mukuye, Imana yongere, kandi mujye muhora muzirikana kuza gusangira natwe, Imana ibahereze umugisha. Yego. Amena. Mama, uyu ni umunsi twageze wa Noheli. Wagira icyo utubwiraho? Uyu munsi wa Noheli nawo ni ukuri turanezerewe kuko mudutangije neza. Icyo twizeye cyo ni uko n'ubundi tuzanawurangiza neza nk'uko tuwutangiye, tuzawusozane namwe, muzagire ubuzima natwe tugire ubuzima, tujye duhora tunasura. Imana twongere ibabwire umugisha. Murakoze cyane. Ngaho gira icyo dutangariza ku munsi. Uyu munsi nawishimiye kuko baporo bahise bamugutumire, barambwira ngo bashaka ko tuzasangira Noheli. Ubwo naje namwe ngize amahirwe ndahabasanga. Nishimye cyane kuba twasangiye Noheli turi umuryango mugari. Mwakoze, Imana ibahe umugisha. Yego mama, uriya mwana yagize isabukuru y'amavuko, wagira icyo umubwira, ijambo umubwira? Uriya mwana Imana imuhe ubwenge, imuzamure akure ajye ejuru, ikomeze imuhe umugisha, kandi n'ababyeyi Imana ikomeze ibarinde. Umwaka mushya tugezemo, tuzaba Imana idufasha, uzaduha amahoro n'umutekano, Banyaburayi, Abanyamerika, igira umwaka w'amata n'ubuki, umwaka mushya tugezemo.